hari ikiremye mu gihugu cy'u Burundi, hari ikiremye mu Barundi, hari ikiremye mu buyobozi bwaho, hari tepo reshatika kandi ikiremye iragikomeje kuko ari Imana. Iragikomeje mu biganza byawe, iragikomeje mu rugo rwawe. Ntabwo isi yatekerezaga u Rwanda mu myaka 20 ninga ishize, ntabwo isi yatekerezaga u Rwanda nk'igihugu cyaba kigaragara nkuko kigaragara. Uko twatunguranye rero ntabwo ari amaboko yacu n'imbaraga z'Imana, uko Imana idushoboje, uko Imana yadushoboje muri iyi myaka 20 ningahe igihugu cy'u Rwanda kikaba cyongeye kugaragara ku ruhando mpuzamahanga ku isi ari igihugu cyubashwe. Ni nako Imana izakomeza kudufata amaboko n'ibitari ibyo mubona, n'ibitari cogamu. Uwiteka azatugabiza icyubahiro cye kugira ngo natwe tubeho kandi tubeho mu cyubahiro cy'Imana. Kabona ibyo utatekerezaga ko wabona. Kuko nshuti zanje bakunzi bakundwa na Kristo, ni mwige gutabaza Imana. Iki ni igihe cyo gutabaza Imana, si igihe cyo guhamagara abantu. Aho wahamagariye abantu naco wabonye, aho watabarije abantu naco wabonye. Iga gutabaza Imana, ni mwige gutabaza Imana. Banyekongo bagenzi bange, banyekongo nshuti zanje, bakongo mani nshuti zanje, ni mwige do pesta lokita ya bayfo, ni mwige gutabaza Imana. Kuko ni igihe mukeneye ubutabazi bw'Imana burenze ubwo mwatekerezaga. Ni igihe mukeneye imbaraga ziva mu ijuru gusumba izava mu bindi bihugu, gusumba izava mu bandi bantu bandi. Kuko iziva mu bantu nizishaka kubakamura no kudebonefo ostakati derbor, no kubambura, no kubanyaga, no kubahoza mu rungabangabo. Ariko imbaraga ziva mu Mana, imbaraga ziva mu ijuru nizibarwanirira, nizibatsindishiriza. Niziringiye ndashidikanya ko hari abagiye kunyumva bari Rumumbashi, hari abagiye kunyumva bari Kinshasa, hari abagiye kunyumva bari Bukavu na Uvira, hari abagiye kunyumva bari mu matretoire atandukanye. Ndagira ngo mbatangarize iri jambo ngo Uwiteka Imana Nyiringabo yunamuye icumu rye, aje kurwanya ababisha banyu, aje ku de postique de fosti elai, aje kubarwanirira, aje kubabambira ihema. Kuko murasa n'abantu mutawe hagati nk'ururimi, murasa n'abantu la bonne odiki distai for zatatu tregrebonita. Reka twongere tuguhe ikaze nshuti ya Tabarwa TV aho uherereye ku migabane itandukanye y'isi. Imana iguhereza umugisha, wakoze sabone, ugakora like, ugasharinga n'ibi biganiro bikagera kuri benshi. Imana iguha umugisha ko turabibona ko Tabarwa TV rwose irimo iraguka, irimo iragera kure, kandi umusanzu ni wowe. Turagushimiye rero wowe ugerageza kugira ngo ubutumwa bukwire ku isi hose, kandi wagize neza cyane. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, iguhereza umugisha. Turi kumwe rero n'umukozi w'Imana, n'umuprofete, umuhanuzi. Imana ikoresha imirimo ikomeye mu mpano zo gusengera abarwayi, kwirukana abadayimoni, ndetse n'izindi mpano zose Imana yamuhaye akoreramo, zose ziri muri we. Nta wundi rero turi kumwe ni Pastor Damien. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Maze iminsi urihe ko wari umaze igihe utaboneka ku mbuga nkoranyambaga? Nibyo koko nari maze igihe ntaboneka kubw'impamvu z'uko nari mu bihe byo gusenga. Nari ngize igihe rero cyo kwihererana n'Imana kugira ngo nongere numve muri nge uguhembuka gushya n'amavuta mashya. Ngarutse aha rero ndi umuntu mushya kandi mfite ubutumwa bukomeye Imana impaye kubwira isi, cyane cyane ku bantu banyumva kandi bankurikiye. Ndahamanya n'umwuka w'Imana ko hari iby'Imana ije gukora ku buzima bwanyu. Imana ihabwa icubahiro. Rero ni Pastor Damien turi kumwe kuri kamera za Tabarwa TV. Wowe rwose utarakora sabone, n'umwanya mwiza wo kuyikora kugira ngo ujye ubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi, ndetse na like na comment. Iki kiganiro ni wumva kiri kugufasha kumva amavuta
arimo arakuzaho aho uri, uze kwandika hasi amen. Mujye mwuka kwandika comment, mwuka byaramwe. Comment nazo zidufasha gukora cyane no kumenya ngo niki inshuti zacu dufatanije urugendo rwo kuri Tabarwa TV, niki bifuza ko twakomeza kubakorera, niki twakongera umunsi ku wundi. Rero turakwakiriye Prophete Damien. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha kandi turagira ngo noneho rero utangire usenga Imana, hanyuma utambutse n'ubwo butumwa bukomeye bwatumye urarudasinziriye. Imana iduhana umugisha. Turagushimiye Data wa twese mwiza, izina rikomeye, izina rikiranuka. Mwami Imana nyagora ku ngoma, tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, uburinzi bwawe ukomeje kubana natwe. Data wa twese murengezi muzima, izina rye nirikomeze gushyirwa hejuru. Ntabari twe ahubwo abari wowe uganza. Nsenze nkwinginga kugira ngo buri muntu wese ugiye gukurikira iki kiganiro ahabwe umugisha nawe, kandi imbaraga zawe zikorera mu bizera zibashe gukorana n'uwizera ahari hose, ku mugabane ariho, mu gihugu arimo. Ndasabye ngo imbaraga y'Imana ikoreye mu buzima bwe, ihindura amateka y'ubuzima bwe. Nanjye unshoboze, marayika ushinzwe ivuga butumwa abane nanjye muri uyu mwanya mwiza wo gutambutsa ubutumwa. Bisabye niringiye Kristo Yesu wapfuye akazuka. Amen. Ya nshuti bakunzi batabarwa TV, tubahaye ikaze kandi twishimiye gukomeza kubana namwe muri uyu mwanya mwiza w'ikiganiro. Ni Damien nkuko mwakomeje kubyumva, kandi nshimye Imana kubw'abakozi b'Imana, kubw'abayobozi batabarwa TV bongeye kuntera iteka ryo kugira ngo mbe ndi muri studio za Tabarwa TV. Rero turasoma igitabo cy'Abefeso ibice 3:20, biravuga ngo ibasha gukora cyane ibiruta ibyo twibwira n'ibyo dutekereza, nk'uko imbaraga zayo ziri zikorera muri twe. Nta kindi kibibasha, nta wundi muntu wundi uvuzwe, ni Imana yonyine niyibasha gukora cyane. Ntabwo ari mama, ntabwo ari papa, si amafaranga, si igihugu, si oya, ni Imana yonyine ibasha kubikora. Imana yacu ishimwe. Nkwibutse neza ko ibintu ndetse n'abantu bijya bigira igihe bikarangira, kandi imbaraga zabyo zikabura rwose. Wari ukomeye none ejo akahinduka insuzugurwa, wari wiyubashywe kubw'imbaraga z'amafaranga ejo agashira agahinduka umuntu w'isuzugurwa. Ariko Imana niyibasha mu bihe bigoye, mu bihe bikomeye, mu bihe umuntu abona nta nzira, niyibasha gukora ibikomeye bitarondoreka. Amafaranga adahari, Imana ibasha gukora. Abantu badahari, Imana ibasha gukora. Inshuti zigiye, Imana ibasha gukora, kuko niyo yonyine. Muganga avuze ngo iyo ndwara ntizakira, Imana ibasha gukora, kuko uyizeye ntabwo azakorwa n'isoni. Inshuti mwene data unkurikiye, ndagira ngo nkubwire ngo itarabuze inzira inyuramo muri Egiputa kwa Farawo, itarabuze uburyo ikoresha kugira ngo itabara Abisiraheli, ntabwo yabura inzira ku buzima bwawe. Iyakoresheje inda, iyakoresheje amazi, iyakoresheje ibikeri, ntabwo yabura uburyo igira inzira ikoresha ku buzima bwawe nimba uyizeye. Rero niyibasha gukora ibiruta ibyo mama gutekerezaho, ibiruta ibyabo mwiganye bagutekerezaho, kuko ndagira ngo nkwibutse iri jambo. Abantu bakurebera mu ndorerwamo zaho bagusanze, bakakwanariza bashingiye mu byo bagusanzemo, ariko Imana yo mu ijuru niyo ifite uburyo ibyo abantu bakurebamo, aho abantu bagusanze none ntabwo ari ejo bazagusanga. Haleluya. Kuko niyibasha gukora. Soma Itangiriro 42:8, haravuze ngo nuko Yosefu amenya bene se, ariko bo ntibamumenya. Kubera iki? Indorerwamo z'ubuzima bari baramusizemo zari zitandukanye naho bamusanze. Bamusize bamugurishije, bamusize bamushyize mu buzima batekerezaga ko adashobora kuzavamo, ariko bagiye kwiretruva bongera kumugaruka mu maso ari umwami. Rero ibasha gukora. Si ikibazo cyawe uhagaze, si ikibazo cy'ibyo uhagazemo, si ikibazo cy'ubuzima urimo. Izera Imana kuko niyibasha gukora ibyo abantu batakora.
ibasha gukora ibiruta ibyo twibwira. Nkwibutse neza ko imbaraga z'Imana ukeneye ntabwo zirangirira kuri icyo kibazo ufite. Oya, ntabwo imbaraga z'Imana ziri buze kugarukira kuri ubwo bushomeri ngo kuko iguhaye akazi ngo birarangiye. Oya, iguha akazi ni nayo yaguha ubuzima, iguha ubuzima ni nayo yaguha bya bindi byose. Ariko igikuru muri ibyo, icyatumye itanga Kristo ni ukugira ngo abamwizera bose babone ubugingo buhoraho. Rero bakundwa nshuti z'umusaraba, ndababwira mbakomeza mbashishikariza kuba inshuti na Kristo, kuko niwe byiringiro by'ubuzima bwa none ndetse n'ubuzaza. Ibasha gukora ibiruta ibyo twibwira, ibasha gukora ibiruta iby'abanzi bawe bakwibwiraho, ibasha gukora ibiruta iby'abakwanga bagutekerezaho, ibasha gukora ibirenze iby'abarozi bakora, ibasha gukora alopesta kotita brastika doha, ibasha gukora. Mwene data mukunzi, ntuterwe ubwoba, ntucike intege, ntuburire Imana icyizere ngo nuko abarozi bakuroze, ngo nuko ubuzima bwanze, ngo nuko imibereho igora. Imana ibasha gukora. Aho bakubwiye ngo ntibishoboka, ibasha kubishobora. Ibyo bavuze ngo ntabwo uzakira, ibasha kugukiza. Ibyo bavuze ngo ntabwo uzashaka, ibasha kukubakira urugo. Ibyo bavuze ngo ntabwo uzatera imbere, ibasha kuguha umugisha. Imana yacu ihimbazwe. Niyo yonyine ibasha gukora ibyo abantu batakora. Kwibutse neza ngo igihe kijya kigera, igihe kigahindura umuntu icyamamare. Kandi nanone igihe cyakwisubiramo, uwari icyamamare agahinduka umuntu utarigeze kumenywa. Niyo mpamvu yangeza navuga ngo nta muntu ukomera, ahubwo hakomera igihe ku muntu, kuko igihe gikomeje arakomera, n'uwo cyambuye agaciro aragatakaza. Rero Imana ishimwe ko yo ibasha gukora, kuko niyo mugenga w'ibihe. Yabwiye Yeremiya navuga ngo ntabaza ndagutabara. 33 umurongo waho wa mbere n'uwa gatatu navuga ngo Yeremiya we ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye bihishwe. Hari ibikomeye bihishwe, hari ibikomeye Satani yari ariho agambirira mu bubiko bwe. Hari ibikomeye ku bihugu bitandukanye, hari ibikomeye mu bayobozi batandukanye, hari ibikomeye mu bacuruzi isi yitaga ngo barakomeye. Ariko tabaza Imana, ucyumva ubutumwa tabaza Imana, kuko niyo yonyine yabasha kukwereka ibyo utatekerezaga, yabasha gukora ku maso yawe ukabona ibyo utatekerezaga ko wabona. Kuko nshuti zanje bakunzi bakundwa na Kristo, ni mwige gutabaza Imana. Iki ni igihe cyo gutabaza Imana, si igihe cyo guhamagara abantu. Aho wahamagariye abantu naco wabonye, aho watabarije abantu naco wabonye. Iga gutabaza Imana, ni mwige gutabaza Imana. Banyekongo bagenzi bange, banyekongo nshuti zanje, bakongo mani nshuti zanje, ni mwige do pesta lokita ya bayfo, ni mwige gutabaza Imana, kuko ni igihe mukeneye ubutabazi bw'Imana burenze ubwo mwatekerezaga. Ni igihe mukeneye imbaraga ziva mu ijuru gusumba izava mu bindi bihugu, gusumba izava mu bandi bantu bandi, kuko iziva mu bantu nizishaka kubakamura no kudebonefo ostakati derbor, no kubambura, no kubanyaga, no kubahoza mu rungabangabo. Ariko imbaraga ziva mu Mana, imbaraga ziva mu ijuru nizibarwanirira, nizibatsindishiriza, nizidepo onenevasti, nizibubaka. Yemwe bakongomani bagenzi bange, Imana yambwiye ubwo nari muri aya masengesho ndiyo nsenga Imana, Imana inzanira iyerekwa ivugana nanjye ku gihugu cya Kongo. Niyo mpamvu niziringiye ndashidikanya ko hari abagiye kunyumva bari Rumumbashi, hari abagiye kunyumva bari Kinshasa, hari abagiye kunyumva bari Bukavu na Uvira, hari abagiye kunyumva bari mu matretoire atandukanye. Ndagira ngo mbatangarize iri jambo ngo Uwiteka Imana Nyiringabo yunamuye icumu rye, aje kurwanya ababisha banyu, aje ku depostique de fosti elai, aje kubarwanirira, aje kubabambira ihema. Kuko murasa n'abantu mutawe hagati nk'ururimi, murasa n'abantu la bonne odiki distifo zatatu tregrebonitai. Ariko Uwiteka arahari kugira ngo abagirire neza, kugira ngo abatabare, kugira ngo abarwanirire, kugira ngo abiteho
kuko ni igihugu Imana ihaye umugisha kandi ni igihugu Imana yemeye kurwanirira ihagurutse ku bwacu kugira ngo kimare umubabaro kandi gikure mu rungabangabo. Inshuti zanjye ntimuterwe ubwoba n'intambara. M23 ntabwo irusha Imana imbaraga, M23 ntabwo irusha Imana gukomera. Kandi inshuti z'umusaraba, icyo Imana yavuze, icyo yanditse yaracyanditse. Nimba aravuze ko mukwiye kubaho muzabaho. Nta muntu ubaho kubwundi, nta muntu ubaho kubw'abantu, umuntu abaho kubw'Imana, umuntu abaho kubw'imbaraga z'Imana. Niyo mpamvu mukwiye gutabaza Imana. Ni ukuri n'abatangariza ngo iyera yo mu ijuru yavuganye nangirambira ngo ibambye ihema ryayo ku gihugu cya Kongo kugira ngo ikirinde. Kandi Le Bonefo ije kubavuganira aho ijwi ryanyu ryageze tirihabwa agaciro. Ijwi ry'Imana rigiye kuhagera, ibyo mwarimweho agaciro. Imana igiye gutegeka, Imana igiye gufungura inzira, Imana igiye kubigaragariza. Bene data bakundwa, bayobozi batandukanye mu gihugu cya Kongo, hoya si igihe cyo kurekura akazi, si igihe cyo guhunga, si igihe cyo kureka igihugu, ahubwo iki nicyo gihe ukunda igihugu wese akwiye guhaguruka agasenga, akwiye guhaguruka akagisengera, akwiye guhaguruka agatabaza Imana, kuko niyo mutabazi. N'Imana itabura kwigenza, n'Imana itabura kwigenza. Rero hariho akagambane gakomeye hagati aho ngaho ko kugira ngo Nemo Ostifastai, umwuka wa Satani, agende yinjirira mu bayobozi bamwe na bamwe muri iki gihugu cya Kongo, abananize, abateze ikintu cy'umwiryane, abananize, abananirije mu buryo bw'ibyiyumviro bituruka ku bintu bitari bisobanutse. Ukajya kumva mwari mugiye kumva ikintu cyitwa umuyaga ukomeye wo kwegura no kwirukanwa no guhagarara mu kazi bitandukanye kandi bikomeye mu bayobozi bo hejuru mu gihugu cya Kongo, mu nzego zifata ibyemezo mu gihugu cya Kongo. Satani aragiye guteza mu mwuka utuma abantu barekura, bakazinukwa, bakanga igihugu, bakanga ubuyobozi kubw'imwuka w'iterabwoba. Imana yambwiye ngo ije kubakenyeza, nimushikame. Ntabwo umwuka w'iterabwoba uzananira Imana, kuko Satani ntabwo arusha Imana imbaraga. Imana ije kubagirira neza. Ndabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye bihishwe. Iki ni igihe Imana igira ngo yereke Kongo ibikomeye bihishwe, ibereke ibikomeye mutatekerezaga, ababihishaga nk'igihe kirekire, abababeshaga igihe kirekire, ababerekaga urukundo rutariho igihe kirekire. Ni igihe Imana igira ngo igaragaze umugambi wayo, kandi ibi mubona ntimuzinubire, kuko Uwiteka Imana Nyiringabo niwe ufite icyo ashaka gukorera muri byo. Takutele benefasti fasire la iniminivo. Imana nyiri imbaraga, Imana nyiri humure, ibagirire neza. Iciye inzira, itanze ihumure muri Kongo, itanze ubuzima, itanze amahoro, itanze ubutsinzi, kuko niyo yonyine irwana igatsinda, niyo yonyine ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Nimukomere kandi mushikame. Iyo mwiringiye ni nyamaboko, iyo mwizeye ni nyabubasha, iyo mwizeye ni nyabushobozi. Kandi mu gihe kigiye kuzaza, ndagira ngo mbatangarize, nukuri hari undi mwami, hari undi muyobozi ugiye kuzima mu myaka iri imbere, hari ubundi buyobozi bugiye kuzaza mu myaka iri imbere. Kotita la banifo mani kamwa ngo bakongomani mwe kumarana, mwe kuryana, kuko ubuyobozi bugiye kuzakurikira uburiho. Nukuri Imana yatangiye kubutegura, kandi n'uburiho Imana yambwiye ngo igiye kubukoresha iby'ubutwari, kuko nta mugayo, nta nubwo igisebo kizabufata. Tekuta ya vaistike de main elai shako onemeneva sando olei baista et detail. Gihugu cya kabiri natumweho ni igihugu cy'u Burundi. Bakunzi bashinga ntahe bakenyezi bigeme, yemwe banyamasengesho mu gihugu cy'u Burundi, ndabinginga nkomeje nshikamye nshiye bugufi ngo nimureke dutabaza Imana, duhamagari yera, duhamagari ishobora byose. Iyo turengeye cyagihe, iyo turwaniriye cyagihe, iyo tugiriye neza inani gatandatu elele benefostika diftai iyabaye mu ruhande rw'u Burundi inani gatandatu, yongera igaruke kandi ibagirire neza mu buryo bukomeye, kuko yambwiye ngo Barundi, yumvise umuborogo wanyu, yumvise gutaka kwanyu aho muri hirya no hino ku isi, yumvise amarira yanyu, yumvise de bonefa elekini miniva, ijwi ry'umuborogo kuri mwe. Iravuze ngo ije kubahoza kandi ije kubacira inzira, ije gusohoza
gusohoza umugambi wayo, ije kwiyerekana bundi bushya ku gihugu cy'u Burundi, kuko niyo yonyine igira ikirema yarangiza ikagikomeza. Imana y'amahoro ibaha umugisha, Imana y'amahoro ibarwanirire, Imana y'amahoro ibiteho. Nimwige gutabaza Imana, niyo igira ikirema yarangiza ikagikomeza. Hari ikiremye mu gihugu cy'u Burundi, hari ikiremye mu Barundi, hari ikiremye mu buyobozi bwaho, hari tepo leshatika, kandi ikiremye iragikomeje kuko ari Imana. Iragikomeje mu biganza byawe, iragikomeje mu rugo rwawe, iragikomeje mu bana bawe, iragikomeje mu buyobozi, iragikomeje ku ntebe yawe. Uwiteka Nyiringabo alele binivaye aistike nemeneva abambiye ihema kugirinda no gutabara abarundi bene data banyamasengesho. Mudahwema kusenga, mudahwema gutakira, mudahwema gutakambira Imana. Imana yumvise gusenga kwayo, kandi Imana yumvise ijwi ry'umubabaro wanyu. Tepele kutaya sakude berefa. Imana Nyiringabo iyo mwiringiye, iyo mwahamagaye, ntabwo yihanze kumva, burya yarumvise, kandi ije kubereka ko yumvise gusenga kwanyu, yumvise gutaka kwanyu, yumvise amarira yanyu, yumvise ijwi ry'umubabaro. Abasenga mu bihugu mu bihe by'ijoro, abasenga mu mayira. Hari n'abagiye bashiraho amatsinda atandukanye muri iki gihugu cy'u Burundi, amatsinda yo gusengera igihugu. Arabagiye bashira amatsinda atandukanye mu bihugu muherereyemo musengera igihugu cy'u Burundi. Eleko testa fosipa ya duraye. Imana irambwiye ngo nukuri elebane gusenga kwanyu kwarumviswe, kandi ijwi ry'umuborogo wanyu ryageze matwi y'Imana. N'igihe Imana imanukiye kubatabara, n'igihe Imana imanukiye kubarengera, igakura indyarya ku buzima bw'igihugu cyanyu, igakura abagome ku buzima bw'igihugu cyanyu. Ete posti kidi banifa zalu elahita kunimin etita anomeneva. Icumu rya Farawo Imana irarivunnye ku gihugu cy'u Burundi. Icumu rya Farawo Imana irarivunnye ketutrabanifa ku buzima bw'abarundi aho muri kwisi hose. Ni munyumve, icumu rya Farawo Imana irikuyeho, kuko Uwiteka alebenevaye aramburiye ukuboko kwe kubarwanirira, aramburiye ukuboko kwe kubagirira neza. Alebenestika dotaibaye landra hutre fastika ni enemeneva. Uwiteka Nyiringabo abereye maso bamutegereza. Umva icyo Bibiliya yambwiye, birarambwiye ngo icyakora kurira kwarari umuntu nijoro, ngo ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Hari amajoro mumaze muriranisha, ijwi ry'impundu, ijwi ry'umunezero. Iki ni igihe ijwi ry'ibyishimo rigiye kugaragara ku buzima bwanyu, kuko Uwiteka Nyiringabo ni totibanafa. Nahuma igice cya mbere avuze ngo komeza ibirori byawe, ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Ndamamaza amahoro mu gihugu cy'u Burundi, ndamamaza amahoro mu gihugu cya Kongo, ndamamaza amahoro muri East Africa, ndamamaza amahoro muri Afrika yose, ndamamaza amahoro ku isi, ndamamaza amahoro mu bayobozi, ndamamaza amahoro mu bacuruzi, ndamamaza amahoro mu nzego zitandukanye, kuko Uwiteka ampaye ubwo bubasha bwo kwamamaza amahoro. We warubuza amahoro, akira amahoro kubwo kwizera. We warubuzijwe amahoro n'ibibazo by'igihombo, akira amahoro kuko Uwiteka gushumbushyije. We warubujijwe amahoro n'intambara z'urudaca, akira amahoro kuko Uwiteka kurwaniriye. Etute benefa elelika dustika defa zango omeni la ishaka totaiba saku elaistaku deba anana na nutita zahure benefa. Imana Nyirimbaraga izanye amahoro, kuko mu mpinga z'imisozi hari hagazuzanye inkuru nziza. Nimwakira inkuru nziza, nimwakira inkuru nziza y'ubutabazi, niwakira inkuru nziza kuri ubwo burwayi, niwakira inkuru nziza kuri ibyo bibazo wari ufite. Akira inkuru nziza kuri iyo dokima umaze igihe wirukaho. Akira inkuru nziza ku bana bawe, akira inkuru nziza ku mutware wawe, akira inkuru nziza mu muryango wawe, akira inkuru nziza mu kazi kawe. Niwakira inkuru nziza, kuko Uwiteka Nyiringabo aguhaye kunezerwa mu cyimbo Satani yifuzaga ko wakomeza kuba ubabaye. Imana y'amahoro ibamaze umubabaro, irabatabaye, irabarwaniriye, irabashinganishije, kuko Imana Nyiribihe hari ikikoze.
shimwa Yesu, shimwa mwami, kuko uri Imana ikwiye gushimwa ibihe byose. Zaburi ya 12 murongo wa 6 yaravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamibabaro, ngo kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha Uwiteka arahaguruka, nonaha Uwiteka ngo arashyira mu mahoro uwo bacuriraga ingoni. No kuri ndatangariza abanyarwanda ngo ingoni z'abanzi Imana izikuyeho, ije gushyira mu mahoro uwo bacuriraga ingoni. Ku gihugu cy'u Rwanda Imana irahagurutse, ku gihugu cy'u Rwanda Imana irahagurutse, kubw'amasengesho y'abanyarwanda, kubwo gusenga, kubwo gutakamba, kubwo gupfukama. Imana yedo di minifastika ihagurutse kugira ngo irengere okini miniva kandi tunganye tamo omenevaye gahunda z'igihugu cy'u Rwanda. Bayobozi mu nzego zitandukanye mu nyumva demone vostike distar, dusangiye igihugu, dusangiye umuco, dusangiye amateka, dusangiye ubuzima. Ndabatangariza ngo Uwiteka arahagurutse ku bwanyu, arahagurutse ku bw'igihugu, arahagurutse aje gushyira mu mahoro ibitari biri mu mahoro. Kandi menestike difo oza de iniminiva, ibendera ry'u Rwanda Imana irarizamuye ku rundi rwego, ibendera ry'u Rwanda Imana irarizamuye mu isi, ibendera ry'u Rwanda rihawe agaciro gakomeye, kuko Uwiteka Imana nyiringabo ari uhesheje igihugu cyacu cy'u Rwanda agaciro mu isi yose. Nimwakire kubahwa aho muri mu migabane itandukanye, nimwakire kurindwa, nimwakire kuvuganirwa. Nubwo mwarwanywa ariko nimuzatsindwa, kuko Uwiteka utararekeye Abisiraheli mu buretwa ntabwo azarekera abanyarwanda mu bibazo. Ni igihe cyo kugira ngo Imana yiyubahishe, Imana yigaragaze, Imana ikomeze kudiminifastika dotaibo li etika da stafosi ana, umugambi wayo mwiza ku gihugu cyacu cy'u Rwanda. Amahoro y'Imana bane namwe, nimwakire ihumure, nimwakire ubutabazi, kubwo gusenga, kubwo kwinginga. Imana izaza ntabwo izaceceka. Kandi Yesaya yarabivuze, yavuze ngo siko bizahora kubategereza Uwiteka, ntawe uzakorwa n'isoni. Siko bizahora kubasenza Imana, siko bizahora kubarengana, siko bizahora kubabuzwa amahoro, siko bizahora hadite nomeneva ngo kiretse bava mu masezerano nta mpamvu. Rero kuko ari nta mpamvu yo kuva mu isezerano, nta mpamvu Imana namwe itabatabara, nta mpamvu Imana namwe itabarengera, nta mpamvu Imana namwe itabacira inzira, nta mpamvu Imana namwe itabibuka, nta mpamvu Imana itakwibuka igihugu cy'u Burundi, nta mpamvu Imana itakibuka abakongomani, nta mpamvu Imana itakibuka u Rwanda, nta mpamvu nimwe. Uwiteka nyiringabo ale benestika dosti eva la eshokita sando le benefastika de tarigo eda. Shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa kuko niwe Imana ikwiye gushimwa. Eneme eto odifastika pa aliatika jando ostika tali elba tatuta anami elai an antiki difai saku enemeneva. Shimwa nyagora kungoma kuzamura amaboko ngo ayicyubahiro kubw'ibi bintu uvuganye nanjye. To pekuta za titre de hudrekva anatita anomeneva zango omeneva taku ereba. Hari abantu ngo bari bahanze igihugu cy'u Rwanda amaso, ngo nyuma ya cogamu ngo bari badopista la kudemar, ngo batekereza ngo reka tuzare. Ndagira ngo mbabwire ngo ibyo mutegereje kureba si byo muzabona. Imana itumye twakira cogamu, Imana itumye demonefa, izana tukomeza kuturengera, izana komeza kutugira neza. Yemwe nemini fo oda astike defa, muhora muteze amatwi ngo mutegereje kumva inkuru mbi yatuvugwaho. Pekuta hazayibinifa, Imana izanye inkuru nziza mu cyimbo cy'inkuru mbi mwari mutegereje, kuko Uwiteka abereye maso abamukunda kandi abamushaka bose bamushakana umwete. Abereye maso ubuzima bwabo n'ubugingo bwabo, kubwo kunyagwa k'umunyamibabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. None Imana irahaguruka. Ntabwo isi yatekerezaga u Rwanda mu myaka 20 n'ingahe ishize, ntabwo isi yatekerezaga u Rwanda nk'igihugu cyaba kigaragara nk'uko kigaragara. Uko twatunguranye rero ntabwo ari amaboko yacu n'imbaraga z'Imana, uko Imana idushoboje, uko Imana yadushoboje muri iyi myaka 20 n'ingahe igihugu cy'u Rwanda kikaba cyongeye kugaragara ku ruhando mpuzamahanga, ku isi ari igihugu cyubashwe. Ni nako Imana izakomeza kudufata amaboko. Nibitari ibyo mubona, nibitari cogamu, Uwiteka azatugabiza icyubahiro cye kugira ngo natwe tubeho kandi tubeho mu cyubahiro cy'Imana. Rero enite ponefa iyabanye natwe
ariko iracyari Imana kandi iracyatubereye amaso, kuko ntabwo tuyirebera mu byo abantu n'isi itekereza, tuyirebera mu byo yadukoreye, tuyirebera mu byo ahitugejeje, tuyirebera hitu nemedi banifo oda. Ibyo bikadutera kurushaho gukomera no gukomeza kuyigirira icyizere. Kandi mbibutse bakristo butandukanye, ndashaka kubibutsa aka kantu ngana ku musozo. Kristo niwe wenyine watsindiye isoko ryo gutabara abamwizera. Kristo niwe wenyine watsindiye isoko ryo gutabara abamutabaza, kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Shimwa, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, niwe nemonefa, niwe mushoramari utazabona umuhiga, utazabona umusimbura ku mwanya wo gutabara abamwizera, ku mwanya wo gutabara abamwikunda, ku mwanya wo gutabara abamushaka. Abamushakana umwete, ni ku mwanditsi yanditse yavuze ngo nkunda bankunda, kandi abashakana umwete bazambona. Kubw'umwete wawe ubonye Imana mu buryo budasanzwe, kubw'umwete wawe ubonye Imana muri icyo kibazo, kubw'umwete wawe ubonye Imana muri ubwo burwayi, kubw'umwete wo gusenga ubonye Imana, kubw'umwete wo kwinginga, kubw'umwete wo gusoma ijambo, kubw'umwete wo kubana n'abera, kubw'umwete wo gufata abakozi b'Imana amaboko, ubonye Imana muri icyo kigeragezo. Ubonye Imana ije mu buryo budasanzwe, ubonye Imana igutabarira mu bana, ubonye Imana ikurengera, ubonye Imana igucira inzira aho inzira zitari ziri. Imana iraziciye, Imana igaragaje gukomera kwayo, Imana igaragaje urukundo rwayo. Umva muri Mza 30 indirimbo nkunda cyane yavuze ngo ubwo tuyobowe n'umukiza wacu dufite amahoro muri urwo rugendo. Haleluya! Ngo kandi azatugeza mu ijuru amahoro, azakugeza mu masezerano, azakugeza mu munezero, azakugeza mu iterambere, azakugeza muri ayo mashuri, azakugeza mu rugo rwawe, azakugeza kuri iyo ntebe, azakugeza ku buyobozi yakubwiye, azakugeza aho yagambiriye, kandi uzahagera kuko Uwiteka ari ugambiriye kuhakugeza. Uhumure rero, ibihe ntibikumaremo imbaraga, ibihe ntibigukamure, ibihe ntibigutere gutekereza ko ahari Imana yagutaye. Ikimenyetso cy'uko itagutaye nuko ugihumeka, nuko ukiriho, kandi ubwo itaguhaye isura isa n'ibibazo urimo, ni ikimenyetso cy'uko izakurwanirira kandi ikomeje no kurwana. Ntabwo uriho ku bwawe, uriho ku bwa Kristo. Ntabwo uriho ku bwawe, uriho ku bw'umugambi w'Imana. Ntabwo uriho ku bwawe, uriho ku bw'imbaraga z'amasengesho abera bagusendera. Ntabwo icyo gihugu gihagaze kubera ko muri abahanga bo kurinda. Umva icyo Bibiliya yambwiye, yambwiye ngo Uwiteka atari we murinzi, abarinzi babera amaso ubusa, ngo kandi Uwiteka atari we wubaka, ngo abubatsi baruhira ubusa. Rero hashimwe Imana ishobora byose, ikomeje kurinda ibihugu byanyu ndetse n'icyacu kirimo. Hashimwe Imana itubereye umurinzi ku manywa na nijoro, kandi ubwo yaturinze ibikomeye bityo na n'uyu munsi izakomeza iturinde. Ni Imana yo kwizerwa, ni Imana yo kwiringirwa. Yigirira icyizere, komeza wishake, komeza uyihanga amaso, ntiri kure yawe. Nubwo isi yakwereka ko bicitse, ariko Kristo arahari kugira ngo akurengere. Amahoro y'Imana abane nawe. Shalom shalom. Reka dusengane Imana bakunzi. Ukeneye gusengana nanjye, ukeneye kuganira nanjye, ukeneye inama, ukeneye igitekerezo runaka, kimwe nuko kandi umwuka w'Imana aguhase, umwuka w'Imana akuyoboye, ijwi ry'Imana rivuganye n'ubuzima bwawe, ukumvura hatwa n'umwuka kumvugisha, wambona kuri 078. Ubwo abari nyuma y'igihugu cy'u Rwanda ni plus 250 78 undi 8 5 9 7 4 2 078 8 59 79 42. Amahoro y'Imana abane namwe. Data wa twese mwiza, uhumugisha umuntu wese wumvise ubutumwa n'ubuhanuzi, kandi umukomereza amaboko, ni mu izina rya Yesu. Amen. Shalom.